muraho muraho neza cyane murakomeye famiye yagiye yituve ndabasuje ndabasuje umva ndi kubakunda mu mubi umva nta n'ubwo nzi ukuntu nabivuga gusa nimba ari ubwa mbere uje hano ngewe n'ifani hano tuba ku bintu byinshi cyane bitandukanye mba mbafiti udushya twinshi cyane ntuzongere gucikwa no mu muryango wacu uyu munsi rero ngiye kuvuga ku kintu cyerekeranye n'amavuta amavuta adatukuza adatukuza wakwisiga ukagira umubiri mwiza cyane urimo uranyerera umeze nka karameri shokora kandi niba nabyita ngo yamura bwiza ariko ukuntu uriya mubiri uba umeze uriya rero niwo ngiye kuvuga uyu munsi mwara bimbajije muri benshi bumbwira ati amavuta adahenze dushobora kugura kugira ngo bigende gutya na gutya uyu munsi rero nibyo ngiye kuvuga ariko mbere y'uko mu ndagira mvuge kano kantu nihuse ndishimye ndishimye byatari kubera ko nkuko nayo nabivuze ubushize kuba igikara kuba uri umwirabura dore iwacu wacu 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 urambaye umupira umuntu wese wifuza umupira umeze gutya kuri riyashopu doti komu urahari ngira ngo burabizi gusa ni uko ngo kuba uri umwirabura ufite uruhu rw'igikara biba ni impano ya mbere imana yaduhaye nari nabivuze icyo cya mbere ufite amahirwe menshi menshi cyane yo kutarwara kanseri y'uruhu iturutse ku zuba ibintu nk'ibyo ufite amahirwe menshi cyane y'uko utazazana iminkanyari vuba cyane kandi uri umuntu ukunda gukora bya bintu byose naberetse gusa ufite amahirwe cyane kuba uri igikara rero ntuzigerere na rimwe ubihindura niyo mpamvu rero nishimye cyane kuko muri iyi miti abantu benshi barimo barambwira ati nari narisize kire ariko ndagira ngo ngaruke ku ruhu rwa mbere abandi ati wate ubwiyembo umuntu yakwisiga ariko nta ntamutukuze ariko akagira uruhu nyine ta nziza gutyo biri kunshimisha kuko mbere abantu bakudakumbaza ngo amavuta ngo yangira akayobe yangira inzobe yangira inzobe ariko ubungubu si ko bikimeze ni byiza rero kuba turi kugaruka hariya yesiyesi kama byinshi aya mavuta rero ushobora gukoresha kugira ngo aguhereze ta nziza ariko ntagutukuze amavuta ya mbere ngiye aya rero ni amavuta ya rahoshe tuzi ndagira ngo mujye mureba neza yuko hariho iyi ape purisi imifuniko yo ishobora guhinduka bikurikije n'igihugu urimo kandi habe handitseho n'ibigo intensi ripeya mosirayizi krimu noneho bino byo byanditse mu cyongereza ariko bikurikije n'igihugu urimo nanone bishobora kuba byanditse mu kirimi cy'igihugu urimo ariko ujye umakinga shuwa yuko bino bintu byanditseho aya mavuta kandi harimo porodagiti yitwa niya senamidi iyi porodagiti murabizi abantu bakunda kumvugisha kuri insitagaramu nkunda kuyibabwira ni nziza cyane ku bantu bafite ibiheri kandi aya mavuta wayisiga mu maso hamwe no ku mubiri bisanzwe kuri aya mavuta ariko aya ngaya ofite njye gukora ibice bibiri njye guhera ku mavuta nyabereke ubundi mbereke amavuta uvangamo noneho kugira ngo ubone bya bindi wifuzaga ryata wifuza oke twahereye kuri aya aya mavuta ntari akunze kubera igihe mpamvu ni amavuta ushobora kwisiga ukanasiga umwana mutoya umuhungu wanjye kubera ko yari yagize areoje ofite ntabwo twari tubizi imbere ariko yagize areoje ku mata igihe cyose yanywaga amata yazanaga uduheri ahantu hose ntukubahango nyiri turayinga bwa mbere ku mugoroba mu mugitondo yabyutse na kamwe afite nukuvahango nubungubu hari igihe muhereza amata cyangwa undi muntu akayamuha nyine wenda ari ikintu kirimo ibyo bita rakitoze ubundi mpitanamushyiriraho ubundi bigahita bikira ni uko nguko niyo ku isansi afite noneho kandi ntabwo yica uruhu rw'umuntu ahubwo ararurepara ni uko ngo nimba uri umuntu ukunda kwishimashima wenda ujye ugira ibintu byo kwishimashima aya mavuta ni aya mbere azatuma bya bintu byo kwishimashima bikira kandi aguhereze na rwaruhu rwiza nyuma ndakwereka ikintu ruri buvangemo ake niko kwa ngo rero abantu benshi benshi cyane barayakoresheje kandi b'abirabura bavuze ko atanga uruhu rwiza cyane aya ngaya rero niyo mpereyeho kubera ko hari n'umuntu wari warigeze kumbaza nizere ko aribuze kubona iyi videwo yari yarigeze kumbaza ngo afite ibintu nyine ngo areje ngo akunda kwishimashima uwo muntu aya mavuta agenda agure gusa amavuta rero aboneka he murabizi igihe cyose bari baribwoba bakababwira ayo mavuta aboneka ni muri farumasi farmaci farmaci rekamitenda na biberekakondanje måri farmaci farmaci yario yose wayavona gos mwari mwambajije amavuta ahendutse aya ngaya ntago ahendutse aya ngaya ni uguhera ku bihumbi mirongo ine hari ayo uyasanga ku bihumbi mirongo ine hari n'ayo uyasanga ku bihumbi mirongo itatu na bitanu hari n'ayo ushobora kuyasanga ku bihumbi simbizi ariko ntago wa ntago byajya munsi yaho ngaho ntago byajya munsi yaho ngaho ariko nimba ufite ibintu by'amahumane biriya bintu byo kwishima ahantu uduheri duto duto aya ngaya ni aya mbere azabigu yagufashamo aya ngaya rero reka tuya tuyabe mu nzira ngiye kujya kuri aya ngaya yandi iyi ngiyi ni make ya mikisa ndaje nyabereka aha ngaha amavuta yose ndajya nyashyire aha ngaha ku ruhande kugira ngo muze kugira mu mu hari abantu bansigaye bambwira ati ngo ntabwo bigeze bayabona mba mbona njyewe nashyizeho urufoto rugaragara ariko ngiye kujya ndushyiraho uruberi runini byatari ku buryo mwese muyabona ni ukuvuga ngo iyi ni make ya amavuta yakoze agashya ukuri yakoze agashya kubera ko abantu bose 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 yarabuze ati ari mu mavuta ya mbere aguhereza uruhu uruhu rwiza rumeze rurimo ruracyarurimo ruracya aya ngaya rero ngira ngo muhite muyabona wayabona ahantu henshi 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 imigisa ibi ahantu hose dore ngaya ngaya migisa n'ahangaha mfite nka migisa nk'eshanu ahantu hose wazibona wazibona mu by'ukuri ni make izwi cyane kubera ko ifite amavuta yaba bebe ifite amavuta y'abakecuru ifite amavuta yose ashoboka ubwo rero mwayibona byoroshye cyane aya mavuta rero ya gatatu ni ukuvuga ngo reka nyashyiranga kugira ngo muyabone neza na none vazerine aya mavuta mu by'ukuri mu by'ukuri mu by'ukuri abantu bose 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 bayakoresheje barabuzatika kabisa kabisa noneho ikintu kindi gikurikiyeho ni uko atanahenze habe na mba guhera ku bihumbi bitanu kuzamura wayabona wayabona nta kibazo ugiye kubereka niba ikindi kintu ushyiramo kugira ngo nyine aze kuza noneho kuguhereza rwaruwe n'ubundi wifuza nkuko nari nabibabwiye ariko mfite abashuti benshi bayakoresha kandi bafite uruhu rwiza rwiza ariko ubungubu noneho bagiye kongeramo kino kintu bagiye kugira uruhu rwiza kurushaho noneho rero reka imitembere reka ikintu nababwiye ugomba kuvangamo nta kindi atari aya mavuta ni amavuta ya karoti amavuta ya karoti yesi ndabizi mu murabizi cyane karoti ahantu hose nta muntu utabizi yuko karoti ari nziza ku ruhu ariko aya mavuta ni mbese ni amavuta ijana ku ijana tirere ijana ku ijana tirere wagenda muri shopu iyo ari yo yose bacuruza amavuta ukababaza ko bagwaye karoti ari natirere ijana ku ijana nimu yabura murabizi ko kuri iriya shopu twayabazanira muzambwire tuyabazaniye ntago ukubera ko hari ushobora kwivuga gutyo umuntu agatagenda akajya muri shopu ngo mumpa amavuta ya karoti ubundi ukaza kuyavanga nariya no navuze amavuta ya karoti ijana ku ijana na tirere igihe cyose uzayabona ameze gutya ntabwo igihe cyose azaba ari mu gacupa gato gutya ahubwo ashobora no kuba ari mu icupa nyine rigenda kuba ari nini ariko azaba ahenze kurushaho kurushaho kubera ko nyine ni ijana ku ijana natirere ni zeru ko murimo murayabona amavuta ku mu rwanda nta hantu na hamwe nzi wayagurira ariko andagira ngo mugende murebe kuri iyi site aba bantu bakagombye kuzamemba ni ukubariro ngo kuri iyi site nari nababwiye ubushize hani handitse ngo wawawa akadomo esesoyu do rwa reka mbyandikemo hano hasi kugira ngo mugende murebe yuko muyahabona noneho ku bantu batari mu rwanda abantu batari mu rwanda bo bayabona hano abantu bari hanze bashobora gukomanda kuri amazon do koma arahari abandi bantu nyine mugende mwumbaza mwumbaza ahandi hari mwumbaza mukurikije ahantu muri nk'ibisanzwe ndabasubiza nkakubwira ati ushobora kuyakura aha gusa ndatekerezo ushobora kuyabona ahantu henshi mugende muri aya mafarumasi si izi niba muri farumasi wayabona si izi niba wayabona muri farumasi ariko wenda birashoboka ni ukuvuga ngo rero ukuntu bigenza ni ukuvuga ngo urugero aya mavuta ndafata utu utugute ntago ariko nkuragenda ngo usukemo iki cyose no ari santire bya hatari ni ugushyiramo nk'utu udutonyanga muri aya mavuta yose udutonyanga nka dutanu na twe ni twinshi muri aya mavuta yose udutonyanga ni ukubawo ngo ibyiza abantu benshi bakunda gukora ni ugufata nk'intuza imeze nka gutya agashyiramo agatonyanga kamwe cyangwa tubiri ka karoti ubundi akavangamo amavuta nyine ayo mavuta ashaka kugira gutyo gutyo akazajya avangamo buhoro buhoro ubundi ni uko kwanga uhera ku dutonyanga nka kamwe ubundi ukareba ukuntu biri kugenda ukaba wakora udutonyanga tubiri kubera ko abantu bagira umubiri utandukanye njye nge ntagomba nuba nakugira inama ngo uhite ufata udutonyanga icumi ngo udushyiremo ahubwo wagendera kuri nyine kuri litime yawe cyangwa mu kimwe hari nk'intuza nk'iyi site iyi iy'ingiyi yanditseho hano iyo ugiyeho barakubwira ati kuri aya mavuta ya karoti ugomba gufata nibura mirigarama ijana ukazivanga n'aya mavuta ya karoti n'uko nguko nyine bagenda babivuga ubwo rero nisikanye neza ari mavuta yose ndashaka kuvuga nariya yandi yavaze rine nuko nguko bigenda ni ugufata udutonya ngaha ngaha ugasukamo ubundi ukavanga ubundi ukavanga noneho hari hari abantu nagiye mbona bavangamo indi serumu muri ayo mavuta ariko ibi ngibi ni ibintu bikorwa ku mavuta yo mu maso yo mu maso aya ngaya nyine uzayisiga ku mubiri noneho ku mavuta yo mu maso uba wafata aya ngaya nanone ya karoti ukabangamo iyo serumu ariko ndagira ngo mu nyihangarire nzabere ka mugomba kwisiga mu maso nayo adatukuza habe na mba akaguhereza arwara kubera ko ntabwo nashaka ko tugira vido ndende kubera ko ayo mu maso tuzahitamo menshi atandukanye ndagira ngo rero muzi muza ntimuzacikwe n'iyo videwo y'ubutaha aya ngaya hari abantu bayisiga mu maso ya ariko ari ayandi yose nababwiye ni ukuvuga ngo wayisiga jisite ku mubiri ahandi hantu ni izi rero ko rero iyi videwo hari ikintu yaba yabagize hari ikintu yabambariye aya mavuta mugende muyashake cyane cyane aya ngaya kubera ko ariyo tuzanakoresha turi gukora ku mavuta yo mu maso n'ubundi uzakenera aya ngaya ugomba kuvanga muri ya mavuta yawe mwakoze cyane rero kuwukurikirana umukozi wese bugira ibihe byiza niwibagirwe gukora subscribe niwibagirwe gukora subscribe ni aho